Hello, shalom, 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 shalom. Ikaze kuri Madrid Mando YouTube channel. Ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo. Ndabishimiye kandi ndabakunda. Ndabashimira ukuri uburyo munshyigikira, bampa comment, abareba video. Imana yo mu ijuru ijye ibaha umugisha. Kandi nukuri bizajya bibafasha mujye mubisangiza n'abandi. Ntiwamenya ninde wafasha, ninde wakiza, ninde ubukeneye kumva ubwo butumwa. So iyo sharinze rero message nk'iyo ngiyo habaho undi muntu yumva, ntiwamenya ninde wari uyikeneye. Nuko mwuka w'Imana akora, nuko natwe tuba intumwa nziza, nuko tuba abafatanyabikorwa mu kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Kristo. Hanyuma rero uyu munsi nje kuvuga ku gice cya kabiri cy'ibintu bimwe bidufasha mu kubaka ubushuti na Kristo, mu kugira amaso yacu y'umwuka gufunguka, tugashobora kubona mu gihe turi mu gusenga cyangwa se tutari na mu gusenga, uburyo amatwi yacu y'umwuka yafunguka kumva cyane hari ibintu runaka. Ndabivuga kuko nanjye nabyigishijwe kandi nagiriwe amahirwe yo kwigishwa na Mwuka Wera, ntabwo nigishijwe n'umuntu. Hanyuma rero ndabigusangiza kuko nanjye nabyigishijwe. Muri uru rugendo twese ni ugufatana ku maboko, umuntu agafata undi ukuboko, ibyo uzi ukanyigisha, ibyo nzi nkabigusangiza, tugahora duharanira gukiranuka, tugahora duharanira gusa na Kristo no kunezeza umutima we. Kuko icy'ingenzi muri uru rugendo sinzi wowe, ariko jyewe nakijijwe kugira ngo nzajye mu ijuru, nakijijwe kugira ngo nzabone ijuru. Ibindi by'isi ntacyo bimbwiye cyane, nubwo tuyirimo, ariko intego yanjye ni ukuzagera muri kiriya gihugu. Hanyuma rero ubushize twavuze ku urinde imbere y'Imana, kuko kumenya uwo uri we bigufasha no kumenya uburyo usenga, no kureba emosiyo zawe zimeze. Iyo ugiye nk'umwana umwana imbere ya papa umukunda ni umwana, umukozi ni umukozi, umunyamahanga ni umunyamahanga. Urumva uko wifashe ni uko nguko uba umeze. Ubwo rero nizere ko twisobanukiwe abo turi bo. Ishyanga ryera twasomye muri Petero ngira ngo wa mbere ibice 2 ahantu 19 sinibuka. Hanyuma rero uyu munsi turavuga kuri focus. Ikintu ijambo bita focus ntago nzi uburyo narisobanura mu Kinyarwanda, ariko focus ni nkuko ureka ibindi byose ukazana ibitekerezo byawe, ukazana umutima wawe, byose biri muri wowe ukabishyira ahantu hamwe ugatumbira, mbere ko nabiyita. Hanyuma rero Zaburi 46 umurongo wa 11 haravuga ngo nimworoshye mumenye ko ari jye Mana, nzashyirwa hejuru mu mahanga, nzashyirwa hejuru mu isi. Nimworoshye mumenye ko ari jye Mana. Y'icyongereza iravuga ngo be still and know that I am God. Be still, kuba still rero ni nko kuguma hamwe, nko wakwicara hamwe, nta distraction z'inyuma, mbese mvuge nta birimo kukurogoya, nta birimo gutwara attention yawe, ukaba hamwe, ukaba mu mwanya umwe ugatumbira, ugafokasinga. Sinzi niba gutumbira iryo jambo rishobora gusobanura icyo nshaka kuvuga. Urabona iyo ugiye gusenga ugashyira ibitekerezo byawe hamwe ugaceceka, muri wowe hazamo ibintu byinshi cyane. Abenshi nibwo hahita hazamo ikintu washakaga gukora wari utarakora, nibwo wibuka landlord ko yaguhaye priave, nibwo wibuka umuntu ugomba guhamagara, nibwo wibuka ibibazo ufite, nibwo wibuka amadeni. Ibintu byose bikadefira mu mutwe wawe. Ibyo bintu biba bisanzwe bihari, ariko impamvu uba utabitekerejeho kare ni iyihe? Nuko wari uri muri byinshi, wari uri muri twinshi, so hari byinshi muri wowe. Ubwo rero ubu ibintu bindi byose bishyize ku ruhande, uri ahantu hacecetse hatuje, ibyo bintu bikaza. Urumva? Ubwo rero kugira ngo utumbire neza, ushobore
ushyira amaso yawe kuri Kristo ushobore kumva, kuko ntabwo ushobora kumva Mwuka Wera avugana nawe ujagaraye, ntabwo bishoboka. Ni nayo mpamvu ubona kenshi abenshi tutamwumva ku manywa, cyangwa turi mu kazi, cyangwa turi mu bindi bintu. Akaza gutegereza ko dusinzira, akaza akavugana na spiriti yawe. Kubera iki? Iyo udasinziriye ubujagara, ufite utuntu twinshi cyane, haba ari amajwi menshi, ari ibiba byinshi biba bivuga, ntabwo wamwumva niyo avuze ntumwumva. So hari abavugisha mu nzozi gusa, kuko nibwo buryo bwonyine babona batuje. Iyo wasinziriye umeze nk'upfuye, araza akavugana na spiriti yawe. Hanyuma rero abashobora kumwumva mu rusaku ni abantu bamaze kumenya gucecekesha byose bibarimo. Apana, ntabwo mvuga kuri rya jwi rya rindi audible rinini. Ushobora kumva ijwi rinini uri no hagati mu bantu, ariko rya jwi rya rindi ritoya ryongorera risaba kuba ucecetse, utuje, ufokasinze kugira ngo uryumve. Nawe iyo ugira n'ikiganiro rero na Mwuka Wera, icyo nita dialogue cyangwa kumubaza mukaganira nk'abantu babiri, avuga nawe uvuga, bigusaba kuba utuje, uri ahantu ufokasinze, ari nta bindi birimo kugutwara. Nibuka nababwiye inshuro ya mbere nagize icyo kiganiro, nta nubwo nari nzi yarimo kuba. Nafashe telefone yanjye, numvishe ijambo, mfata telefone yanjye kugira ngo nshake iryo jambo kuri Google, numva icyo risobanura. Nkuye telefone ntangiye gukanda amabuto, numva iryo jwi rirambwiye ngo focusinga. Telefone nahise nyishyira hasi, turakomeza. So ni ukuvuga ngo rero ni ukwirinda distraction. Ntabwo nzi ikuntu narivuga mu Kinyarwanda iryo jambo distraction, ariko distraction ni ibintu bitwara attention yawe, bituma udatumbira, bigatuma nkuko nabicaye hano, umwana arahandi yo ndamuhamagara, ndafata iki, hari icyo binkuraho, ntabwo nguma ku murongo narindi. So yabimbiyeho iki rero, iyo kuri yo ntuza itariki 10 z'ukwa gatanu 2018, muri iki kiganiro yambwiraga kukwizera, kugufokasinga n'ubwoba. Yarambwiye ngo iyo ufite kutizera ntabwo ushobora kumubona. None ibaze uricaye mu gusenga, ugiye gusenga, uricaye, Kristo urashaka kumubona, ariko n'ubundi ntiwizera. N'ibyo uri bubone nturi bubyizera, uravuga uti ndimo kubitekereza. Urumva ni ibintu bigenda bihana. Nitugera ku cya gatatu nibwo uzumva cyane icyo focus ivuze, nitugera kuri imagination, to imagine. Noneho rero arambwira ati iyo ufite kutizera ntabwo ushobora kumbona, ntiwabona amaso yanjye mu maso hanjye. Ati iyo urimo wirukanka, umutima wawe uzerera mu butayu bwa confusion, bituma utakaza kwizera. Arambwira ngo gutumbira cyangwa se focus byahoze kandi n'ubu biracyari ingenzi mu gukominika nawe. Arambwira ati iyo wibajije ibibazo byinshi cyane ukanashidikanya, utakaza ubuntu bwo kubona uburyohe muri uwo mwanya wo gusenga, ugatakaza n'ubuntu bwo kugira amahoro muri wowe. Ubwo rero niwicara ugiye gusenga, cyangwa uhagaze, cyangwa upfukamye, cyangwa urambaraye hasi, ufata byose biri muri wowe ubishyire ku ruhande. Urebe nk'uko wafata nk'akabati ugashyiramo ibintu byose, ugafunga, ugashyiraho ingufuri, ukavuga ubu ngubu ni jyewe na Kristo. Urambura amaso yawe uyashyire kuri Kristo, kandi iyo utumbiriye utangira kubona ishusho y'iforoma. Tuzabibona mu ngingo ya 3, hanyuma nkubwire n'ibyo yambwiye kuntu bigenda. Iyo utumbiriye urabona. So mind yacu rero kubita byakira, iyo ubonye uhita uvuga uti ndimo kubitekereza, kubera yuko nyine hari umudamu numvishe w'umu Nigeria yarimo gutanga inyigisho imwe, aravuga ngo rimwe yari arimo asenga, ahumirije arebye hasi nkaho mu nguni abona umudayimoni mubi. Niba yarabonye umwe, niba bari babiri sinibuka.
noneho ngo yumva ijwi rimubwira ngo reba hejuru. Azamura umutwe gutya ahumirije, arebye hejuru abona Kristo. Arishima, urumva aramubwira ati igituma ubona ibibi ni uko ureba hasi, jya ureba hejuru. Aravuga ati guhera uwo munsi kugeza n'uyu munsi iyo mpumirije gusenga ndeba hejuru. So nawe rero tumbira Kristo mu mwanya wo kureba, kumva cyangwa gutekereza cyangwa kureba ibikuguse n'ibigize gute n'ibiri hafi aho ngaho. Imana yo mu ijuru rero ibahereza umugisha, naho gutaha mu gice cya 3. Ndabakunda. Shalom.